Mpetsu, uri mu biki wambwa? Ndi gukora iby'abana. Wanya nibwo wenda gutuma ukaza gukora iby'abantu aha ngaha. Kwanica mu gacaca. None ibyo ni ibyo? Ngera bisubiremo turebe, subiramo. Ndi kwisiga amavuta gutya gutya. Ibyo ni byo by'abana? Ariko wajya umenya kuko zakibwawe. Iby'abana. Wakibwawe, ibi nibyo ubaweremo wambwa? Ndi kwisiga amavuta. Aya ni amavuta? Iby'abana binuka amavuta gutya? Nasizeho. Iby'abana binuka amavuta? Nasizeho amavuta. Ngiye kugukubita ku buryo utazongera gukora ibi bintu. Ariko ubundi ibintu byigira Maze papa wambabari. Oya, mbwira hano ibintu byigira. Ni umuhungu wita Mansha ubinyigisha. Makira kiriya cyo kwa Ntunza, cyo kwa Kirisi? Ingo. Nacyo kirambona. Ngiye kugukubita ku buryo ibi bintu utazongera kubikora. Nicyo tujye kuvoma, urimo uramukubita. Amahame, amahame, amahame! Mubabarire, mubabarire. Ndavuze ngo icara. Manu iwayo. Icara hasi we. Mubabarire we, mubabarire papa Mpetsu. Muzibe we. Wowe wakibwawe, waje kwenda iki? Yaje kumureba ngo tujye kuvoma. Ibintu byo mwirirwamo. Ongera ibikore turebe, ongera ibikore. Kora hasi. Ndabikora. Ndavuze ngo kora, ceceka aho ngaho, kora se. Ndi kwisiga gutya. Kora ko byari uri gukora. Ibi ni ibiki? Reba hano, ibi ni ibiki? Umwana wanjye, ni ibintu umutoza. Ntabwo nzongera, ntabwo ari njye. Hagarara hano. Yarambwiye tujye kunywa fene kwa Nuza kwa Kigongo. Maze bamwambara. Ibintu nibyo batoza ubundi. N'uyu wabizanye. Ubu ntabwo mugiye kuba indaya. N'uyu wabizanye. Icyo ni iby'abana. Kandi uyu wanyu. Hanyuma mwese muzajyana no mu kibuno we. Niwe wambeshye, niwe. Washatse umugore ubundi, ntabwo umaze gukura. Aranakuze cyane. Wowe wakibwa, wowe unyereza umuhungu. Tudemeze n'ubwanwa. Wambwa se, ubwo ni buke ibyo bifite? Ni bike. Muryame hasi, ngiye kubakubita ku buryo ntabwo muzongera mu rugo rwanjye. Amanje kujya umutsima wanjye naraje. Mu rugo rwanjye ugakoramo ubwo busa. Ntabwo nzongera. Ndavuze ngo shaka umugore. Nimba udashaka umugore, ngiye kukwirukana ku kirambi cyanjye. Ariko ubundi ubu ngubu ufite imyaka ingana? Mfite 18. 18, ntabwo uramvira mu rugo. None se ko nta nzu ufite? Ugiye kungumirirwa mu rugo, njya gucumbika. Ngiye kubakubita ku buryo ejo, aya ejo ni hafi. Mwaye icyumweru kimwe utarabona umugore. Umugore iki? Umugore. Iki? Umugore. Iki? Umugore. Iki? Umugore. Iki? Umugore. Iki? Umugore. Ufite chérie? Wapi? Ndavuze ngo ugomba kugera ejo wabonye chérie, urumva? Ku wa mbere, uyu munsi ni kuwa mbere, bigomba kugera ku wa mbere wabonye umugore. Papa Nsutsu, naramubwiye ngo ashake Ntunza. Ntacyo twambwa, ndabakubita. Maze bava ko Mukandori yaravuze ngo Ndavuze ngo nyagura intebe nicare. ngo Intebe. Mukandori ngo Mukandori ngo Muceceke, ndavuze ngo muzibe mwabibwamo. Twazibye. Mwegere imbere tuganire, mwegere imbere, mwegere imbere neza, mwegere imbere y'imbere tuganire, mwegere imbere. Wakize uwo mwana wanjye, umutoza iki? Niwe wabinyigishije icyo gitabo. Njye ntabwo mbizi. Ziba. Papa Mitsutsu, njye yarambwiye ngo ajya yifata akegera gutya, akajya yerekana amasayiro ukuntu. Ninde wabibigishije ibi bintu? Ngo ni umukobwa biganaga rwose araheba. Arambeshya, ni n'abizanye. Wenda kukubaza. Biganaga. Wapi? Kubaza Manchara. Niwe wari teacher wiwe, niwe wari teacher wiwe amwerekera. Mwarimu wawe nibyo abigisha? Wapi, uyu niwe wabizanye, twagiye gukina iby'abana. Ni umukobwa wazaga Ah, we, arakwigisha ngiye mwiga no kubakubita. kurusha ubwenge. Ubonyangiriye, urirukansa se? Umwana ukobwa imyaka 18 bamukubise. Egera imbere, humura, ntugire ikibazo. Uri umwana wanjye. Yego, uri umwana w'umuturanyi, uri umwana ni nkaho uri umwana wanjye. Kiriya cyana cyanjye, uzi ibintu usanze kirimo? Ibyo bintu mwabyigiye ko? Umukobwa ufite imyaka 18 bicaranaga ku ntebe imwe, niba mwigishije kugira gutya, ngo mu gihe abuze uko abigenza, yabuze umukobwa ajya gusujura, ngo ajye yifata yegereye gutya. Gusugira si byo, ni ibiki? Ngo bwa bukobwa bukiri minesi buba bufite imyaka 46 Ukuntu butari kunyigira wavuze neza. bwabikoraho. Vuga neza, vuga neza, ntabwo ndi kumva. Ariko se Reka kunyigira. ni bwa bukobwa bufite imyaka 16 Mbuhe? buba butari bwabikoraho. Ubwo wasanga na kanditse kanjye mwakagize. Karita yafashe mushiki we, mana we, Anita ni uwawe ariko Anita yanjye mwamugezeho. Ni uwawe. Ngiye kubakubita ku We buryo yaramugeze we, ngo nanjye aragiye kumumereza simbikanga. amapasi Ngiye we. kugukubita ku buryo simbikanga araza kundega. We yaragiye Sibyo. kumumereza amapasi, papa. Ubu ngubu ngiye Musutsu we. kukwica. Ubu ubwo ngiye kukwica. Mbabarira papa, tambura ni ukuri Seri. kw'Imana, mbabarira, mbabarira. Ubu urapfuye. Mbabarira ni ukuri. Ubu seze ngizo uragiye. Abamidutsu, mbabarira. Seri, ngiye kugukubita ku buryo Ewe, nkunze. Mitsutsu umureba hariya hirya, aya Mitsutsu umureba. Ngiye guhomba amafaranga, mpombe umugore, mpombe umwana Wambabarira wawe. ugaceceka, wambabarira ugaceceka. Mitsutsu aransize sagiye, none ubu abaze ngo ararara he? Keretse n'umucumbikira hano. Ariko hari aho agenda hasi ntakugeza. Agiye he? Ndamusanga mu gihe ahurira na mushiki. Ubu se wasanga cyagiye kwiba. Wowe. Nkuzaniye igare, ibyo ni ibyo kwa Mukanyandekwe. Nagibye, sinakoze akazi keza, nakoze akazi keza. Icara aho hasi, icara aho hasi. Inde? Ndavuze ngo icara aho hasi. Nkora iki kandi umuze ngo ndane umugore? Nasi ndazana umugore, nta gare mfite. Icara hasi, nashimye ko warizanye, icara aho hasi. Hagu papa. Icara, mvuze ngo iki? Mvuze ngo iki? Icara hariya. Kandi ubu ni umugabo. Wicaranye na so? Oya. Mitsutsu, ureba. Ku ntebe imwe wicaranye na so? Fata Ndi gushyiramo mushiki we ku umunyururu. ngufu, mwakobwa wawe. Ndi gushyiramo Wowe wasiba. umunyururu. Icara hariya. Inde? Wowe erega uri kwera. Mvuye kwa Mukanyandekwe kugiba. Ah, hanyuma y'igare ugiye gushaka iki? Ndahita nzana umugore. Inzira yikora he? Inzu. Kandi urabamo cya gikoni. Igikoni cyawe nekamo nyiguhereshamo umugore. Nuze turabigenza. Uvuye kwiba igare. Ingo. Ndakeka n'inzu urayiba ahari, inzu uri buze kuyiba. Nshimye ko igare ryibye ntabwo bagufashe. Mitsutsu. Ngo wenda bakumenere mu mutwe, wenda umve no mu ntundi, umve no mu maso yanjye. Yaranize. Kuko mu bantu ndambiwe. Nimba waragumiwe, nimba warakoze iki, wabaye iki, ubundi wariye iki? Ntabwo nagumiwe. Ariko umusore Umuntu ufite angana ubwanwa gutya nashe. aragumirwa. Dore favure ziratemba. Ndavuze ngo mucecekare. Ziratembera, ntabwo kubakubita. yagumirwa rwose. Wenda gukubita n'ayo magambo yawe. Ariko se papa Mitsutsu, kandi Mitsutsu wabiteye, wasanze arimo yikora ibintu utazi. Wenda Ariko kukubaza. baraye. Afata n'umukobwa wawe ku ngufu. Nyine we ndimo ndakubaza. Uyu ni Mitsutsu, uwanyoheje. wagire. Uyu ni Ndavuze ngo uwanyoheje. mwese Yari agiye kumumerezamo pasi. Mwumve rero. Umukobwa wawe. Wenda gukubita inkoni cyabiri. Ayiwe mwana we. We kwa kuri n'umujura ni ijoro ryose. Ayiwe. Tuze basi. Ndapfuye we, ndapfuye we, ishati yanze gufunguka, ndapfuye we. Birafunga se bimare? Yanze gufunguka. Iwe, dore.